Hello, muraho neza, mukomere Abanyarwanda. Uyu munsi twaje mu myigaragambyo, ndi kumwe na Uwamariya Aline. Okay, ndi kumwe na Aline ku nshuro ya gatandatu. Mu Bubiligi inshuro ebyiri, mu Bufaransa gatatu, mu Budage kane, na za Finlande gatanu, none tugarutse ngaha none mu Bubiligi ku nshuro ya gatandatu tuje kwigaragambya. Kuko tuje kwigaragambya, Aline? Naje mu myigaragambyo kugira ngo balibere Victoire Ingabire n'izindi mfungwa za politike zose, kuko mu Rwanda nta burenganzira buhari, nta na justice ihari, nta n'amategeko ahari bagenderaho. Okay, nanjye niyo mpamvu naje kwigaragambya nyuma y'amezi 6 dutangiye, ni ukugira ngo tujye twerekane yuko abacu bari muri gereza, Abanyarwanda bakuru kuri Abanyarwanda kuri ubutabera, tukiri kumwe nabo n'imiryango yabo. Ntabwo byoroshye, ariko tugomba guhagararana tugakomezanya. Ese kuba umuntu asoma igitabo barangiza bakamufunga, umuntu yareba mugenzi we, yavuga mugenzi we nabi bakamufunga, ubu igihugu cyacu kiri kwerekeza hehe? Akantu kose gatoya ni ugufunga, akantu kose gatoya ni ugufunga. Ni ikibazo gikomeye, kuko iyo urebye mu Rwanda ubona nta burenganzira buhari, nta justice ihari, n'amategeko bavuga ngo arahari, ntabwo ayo mategeko nayo bayagenderaho, kuko abantu bazira akarengane ari benshi. Iyo uvugishije ukuri bahita bagufunga, n'iyo ukoze iby'ukuri baragufunga. Ubona hari ibintu bimeze nk'akazu, hari ababona avantage abandi ntibazibone. Ubona nta burenganzira buhari muri kiriya gihugu. Ya, ariko naho ubu ni ubutumwa bugera ku buyobozi bwacu: naho mwafunga uko mushaka, mugahota abaturage uko mushaka, Abanyarwanda b'umutima ntibizatuma batavuga ngo wenda gereza bazagure cyangwa bahitemo abarimo kubasohora. Aline rero, ni ukuvuga ngo dukomeje imiryango yabo, kubera ko hari abafite abagabo, hari abafite abadamu, hari ababyeyi babuze abana babo. Abo bose bari mu bibazo kuva aya mezi 6 ashize, ariko ntidukwiyeho n'abantu bafunzwe kuva 2021, uko barindwi bafunzwe kubera gusoma igitabo. Ukibaza uti niba gusoma igitabo biguhanisha igifungo kirenga imyaka 5, ubwo noneho wakoze icyaha gikomeye, wakoze icyaha gikomeye, nashatse kuvuga izina, wazamukatisha imyaka ingana gute? Birakomeye. Aline, ubutumwa wasangiza Abanyarwanda, imiryango, inshuti, abavandimwe, abantu bose bakurikirana Victoire Ingabire case yiwe, ni ubuhe? Bakomere, hari message bafitiye nshyashya? Bihangane, turi kumwe, turi inyuma yabo kandi tuzabarwanira. Twe twabashije kugeraho tuvuga dufite uburenganzira. Libérez Victoire. Libérez Victoire. Turi ahantu dufite ubwisanzure, impamvu dufatanyije n'Abanyarwanda bose babaye, turabakunda kandi mukomere. Libérez Victoire. Justice! Justice! Au Rwanda. Justice! Au Rwanda. Libérez! Victoire! Libérez! Victoire! Libérez! Victoire. Arrêtez! Arrêtez! Kagame. Arrêtez! Kagame. Arrêtez! Kagame. Libérez! Victoire.